Nuko bigenze. Utabunzaniye n'icyorezo ndabaza. Wirirwa wiruka no mu dukobwa, shyiramo metero. Uziko rwa rwana rurimo wana, ariko se wa mujama ko naherutse mwuriza urwego byagenze bite? Reka ngende murebe njye kumubaza uko byamugendekeye. Ndukoma. Bro, cyakugendekeye bite? Karibu mani ni birebire vayo nkubwire. Musaza. Man, havuta kongera kabisa. Ese bro, byakugendekeye bite man? Man, wa mukobwa ni inyatsi kabisa. Oya, narabikubwiye ko ari inyatsi ntiwanyumva. Sha mani buriya amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Ahubwo igicenya nticyumva ihoni bazanakwica wowe, narabikubwiye. Mani n'ubundi bari banyishe. Reba cyagiye nyamara kurira ku rwego, narasimbutse nyamara kugera hasi mba mbonye bondo, mba mbonye wa musaza we ngo niba ari Keve, mba mbonye na nyina, noneho na nyina yari ahari. Sasa ndamuzi. Uzi ibintu Bonsa yankoreye? Kakaboko nikoreye ni kubi. Mwana n'akaguru bazagaca. Kiriya gikobwa wakihoreye. Shamani n'ubundi nanjye nabivuyemo, namuretse kabisa, ntabwo nasubirayo wala. Ariko narakubwiye mwana, narakubwiye. Bro, kancomoka ariko ukomeze usige ka pomade urebe ko biza koroha. Ntaribi mani bundi uriya mwana we wapi, namuretse kabisa. Bro. Yes. Bro, ngiye ku isoko ndaje. Wibuke na bya bintu mera gutumye, ariko imbuto ntuzibagirwe, urabizi ndazikunda. Sawa. Sawa, bon voyage sister. Umva. Keti yabimeze bite se mwana? Ntashamura. Shasi nari naguherutse mwana, dore ndanabona unameze neza n'iki. Meze fresh kabisa. Uteze. Wese si ubibona mwana, meze neza kabisa. Ariko umva mwana, wa mujama muracyari kumwe? Uhe mujama? Ariko ako karakaja mu bundi kihorere mwana, urumva? Je none turi kumwe twakora n'ibintu bya danje, urumva nkajya nkwatsa style za ta. Je nakugurira intama, nkakugurira ihene, urumva? Nkaguha byose. Je naguha n'ubutaka mwana, sivyo? Ariko tukagumana mwana, tugakundana. Rekana nabariya mwana. Mfite n'icyangombwa cy'ubutaka mwana, burangiye nta nubwo ntago njya nirarira tu. Njye naguha n'akantu mwana, ariko tugakundana, sibyo? Noneho hano uraza kuguramo akamiti uze kumpamagara, sibyo? N'undi munsi uzabere n'ahandi. No. Sinigurisha muhu, urumva? No.